Red Blue JD. Music is my life. Safi, gira ubutumwa ugenera abakunzi bawe muri rusange bari kumva bo hirya no hino mu gihugu. Bisegura ku bafana muri rusange ba Bad Boys, ntabwo nanjye ari icyemezo navuga ngo kiyishimishe, ariko burya iyo byananiranye byananiranye. Ubwo ku bafana banjye ubwo ngubwo turakomeza tuyimfashe tuganira ubu ngubu wenda ibindi mbanyamenyesha nyamo. Rero kabari Safi Madiba umvise ni ikiganiro kirekire epo mwagiranye aho yagarutse ku mpamvu kugitike yatumye ava muri Urban Boys ati ni ibintu nubundi nabonaga ko ejo hazaza hadahari nta future yari hari nka Urban Boys ari na bigujyo byatumye avuga ati ngiye kwikorera solo career naye ataremera ariko kurikije ibimenyetso bihari nyine irahari gusa yavuze ati music is my life nukuvuga iki nukuvuga ngo azakomeza kwikorera ariko nyine hari ko nubwambwira ngo ntago ngo ndabyemeza ngo ibyo ngibyo ariko yaraye muri studio guhera ninjoro saa yine twavuganye ari muri studio kwa Pastor P avuye Uganda gukora indirimbo ibyo byose ni ibintu agomba kwemera ni ibintu bigaragara ko ni icyemezo yari yabanje atekerezaho mbere atangira no gutegura inzira yo gusohoka kuko ikikwereka ko uyu musore yari ateguye inzira yo gusohoka yagiye Uganda akora indirimbo ndetse ngubu ngubu yamaze no kuzuza team izamufasha mu kazi ke ka buri munsi k'umuziki urumva arangije na ninjoro yari muri studio iyo afite indirimbo zigiye zitandukanye ahantu hatandukanye n'ubu ngubu tuvugana mu kanya gato yavuga ko ashobora kuba ari kwa Junior ari muri studio urumva ko ni ibintu we asanga icyo ategereje wenda ni ukugira gutya ngo ashyire hanze indirimbo avuge ati ndatangiye gukora none umuziki ku giti cyanjye Urban Boys ati nayisezereye nabonaga nta hazaza ha Urban Boys niyo mpamvu atanga ati naho ikibibazo ibibazo byo twagiye tubinyuramo ntago uyu munsi aribwo byatunanira ngo wenda umuntu avuge ko batandukanye kubera ibibazo ati ko mu minsi yashize twagize ibibazo bikomeye cyane kandi nabwo tugakomeza tukabana ati ariko nagicaye mbona nta hazaza Urban Boys ifite ati abatumana kingaga abantu bamaze kuturekura ati groove rock ati baduha gahunda bakabona nta kintu turi gukora bakavuga bati se bantu ubwo nawe nyine yageze haravuga ati ubwo nka Urban Boys ntabwo ngiye nk'umuhanzi ku giti cyanjye nagumamo ntago yakumama gusa akavuga ati uribuka ko hari ahantu yavuze ati Urban Boys nayigiyemo ariko ubundi nayisanzwe ndirimba ntabwo mu by'ukuri rero ngiye kureka muzika azayikomeza yes azayikomeza kuko n'ubundi byo Red Blue JD.